Ikaze mu isomo ryacu ry'uyu munsi aho tugiye kwiga icyo twita modal verbs. Dufite can, must, should ndetse n'izindi. So modal verbs are a special helping verbs that show ability, possibility, permission, obligation or advice. So izi ni helping verbs ariko ziri special zigaragaza ubushobozi, uburyo ibintu bishobora kuba byakunda, uri gusaba ubufasha, uruhushya cyangwa se ugaragaza inshingano cyangwa ikaba yaba n'inama uri guha abantu. Ziza mbere ya verb buri gihe. Ziza mbere ya verb buri gihe ya main verb. Ariko iyo verb ikaba iri muri base form yakuyeho to gusa. So common modal verbs dufite tugiramo can, could, may, might, must, shall na should. Uko uri kuzibona aho ngaho. Noneho izi tugasanga dufitemo n'indi will na would. Uko uri kugenda ubibona aha, ino can igira past yayo ariyo could, iyo tugiye kuvuga ikintu cyashobokaga mu gihe cyatambutse. May ikagira might ariyo past yayo. Shall ikagira should, ubundi tukagira will ihinduka would. So mu Kinyarwanda modal verbs ni amagambo afasha inshinga kwerekana ubushobozi, uburyo bushoboka, uruhushya, inshingano cyangwa inama. Ikindi nakubwira ahangaha nuko mu bintu ugomba kumenya biba bigize modal verbs nuko zidahinduka. Ntabwo ushobora guhinduka mu gihe turi kuvuga nko muri present simple ngo tuvuge ngo he can cyangwa she must. No, tuvuga he can, she must, ntabwo yo ijya ihinduka mu gihe tugeze muri present tense, muri simple present tense. Ikindi ntabwo igishyirwaho ed, ntabwo igira ing, oya ihora ari uko nguko imeze niko ihora. Ikindi nuko twababwira yuko buri gihe ikurikirwa na base verb ariko tudashyizeho to. Expect nyuma ya all. Ikindi cyangwa se kuri have to ni wantu ishobora kuba yagira to. So ahangaha rero ikindi ziba zifite same form kuri subject zose, niba twabonye hariya igomba kuba yakongerwaho s cyangwa ikindi kintu icyo ari cyo cyose. Okay, ahangaha rero urugero nabaha, tufite urugero I can swim. Ibanziriza main verb ariko verb ikaba iri muri base form. Ahangaha niyo mvuze ngo I can swim. Ahangaha main verb ni swim, ifite to swim, ariko ahangaha twakwiyeho to iba I can swim. She can swim, they can swim. Okay, nshobora koga, ashobora koga, bashobora koga. So ahangaha dufite ibisobanuro noneho by'uko zigenda zikoreshwa. Dufite model ya can, iyi ngiyi ikoreshwa turi kugaragaza ubushobozi cyangwa se uruhushya, turi gusaba uruhushya. Urugero nkaba navuga ngo I can drive, nshobora gutwara imodoka, nshobora gutwara. Tukagira urundi rugero ahangaha could ni past ability, ni ubushobozi ariko bwa kera cyangwa se uburyo bwo gukoresha no could uri gusaba uruhushya niba wakora ikintu. Urugero ukaba wabaza ngo could you help me, uri kubaza niba uri gusaba ubufasha bw'uko ushobora kuba wafashwa cyangwa uruhushya rwo kuba wafashwa. Iyi rero ni past ability, ishobora no gukoreshwa nka past ability. Urugero kuvuga ngo I could help you, nashobora kugufasha mu gihe cyatambutse. Ahangaha rero could niko ikoreshwa, ni past ya can mu gihe uri kuvuga mu gihe cyatambutse, ushaka kubaza niba ushaka kuvuga ko wari kumufasha. Ikindi may nayo ivuga kuri permission, ibiri gusaba ubufasha kuri permission cyangwa se uruhushya. Ni uruhushya ku buryo ushobora kuba wabwira umuntu umusaba. You may leave early, ushobora kuhava ukererewe. Igaragaza possibility, ushobora kuhava hakiri kare. Sorry, you may leave early, ushobora kuhava hakiri kare. Ikindi dufite ni might. Ahangaha ni mu gihe dufite small possibility, hari amahirwe make yuko bishobora kuba byaba. Urugero ukavuga ngo it might rain, ishobora kugwa imvura. Ni amahirwe ariko ntabwo ari menshi cyane, ni ukuvuga ngo ishobora kugwa. Tukagira must iba ari obligation, iba ari itegeko ikoreshwa turi kuvuga ibintu by'itegeko cyangwa se ikintu wizeye cyo koko cyanyacyo ko kigomba kuba. You must wear a helmet, ugomba kwambara kasike, iyo twita kasike, ingofero yo mu mutwe. Ugomba kwambara ingofero irinda umutwe. Should ikoreshwa mu gihe ari nka expectation cyangwa se advice, turi gutanga inama. You should study more, ugomba kwiga cyane cyangwa se wagombye kwiga cyane, ni nk'inama uri gutanga. Ahangaha shall cyangwa se ikintu cya expecting ngo kigomba kuba, ukaba watanga nk'inama ukavuga ati ikintu gishobora kuba nka expectation. Tukagira shall,
shall ahangaha ikoreshwa mu gihe turi kuba twatanga offer, turi guha umuntu ikintu runaka, cyangwa se uri kuba wagerageza gufata icyemezo. Mu cyongereza cyo muri British cy'abanya British uyikoresha akenshi uri kuba wabaza icyemezo niba mwatangira. Urugero nk'ahangaha yabazaga ngo shall we dance, yabazaga a decision niba bakonfaminga ko batangira, cyangwa se dutangire kubyina, tubyine. Aho ngaho niko biba bishatse gusobanura. Shall we study, twige, tutangire kwiga. Ahangaha rero niko ushobora kuwabaza mu gihe uri kubaza decision. Okay, tukagira will ikoreshwa iyo turi muri future, tugaragaza igikorwa kizaba muri future, ikurikirana n'inshinga nta kindi kintu cyongera. Nkavuga ngo I will call you, I will visit you, ni uko nguko ikoreshwa. Rero iyo ngiyo nayo ni modal verb. Nzaguhamagara ejo, I will call you tomorrow, nzaguhamagara ejo. Tukagira would iri mu buryo muri polite, cyangwa se ibintu uteganya ko bishobora kuba byaba, ibintu uteganya ko byaba haramutse hari ikibaye. So, cyangwa se mu buryo bwo kubaha, uri gusaba ubufasha cyangwa uri kubwira umuntu ukamubwira ngo I would help if I could, nakagufashije iyo nza kuba nshoboye. So iyo hari something that could happen, niba hari ikintu runaka cyashoboraga kuba byatuma hari ikiba, ubwo rero niyo mpamvu hano yamubwira ngo nagufasha. Ni nk'uburyo bugaragaza hypothetical yuko iyo hari ikiba runaka hari ikindi cyakaba, iyo nza kuba nshoboye nakagufashije iyo mba mbishoboye. So ahangaha tukagira ought to, iyi ngiyi niyo twavuze igira to ikurikirana ya verb, aho kuba ya ought ishobora gukurikirana verb gusa nta to ijemo. Ahangaha rero ibiriho ibigaragaza ko umuntu afite inshingano zo gukora icyo kintu. Ought to, navuga ngo you ought to tell the truth, ugomba kuvuga ukuri, ni inshingano zawe mu kuvuga ukuri. Ubundi iyindi dufite aha tugomba kurebaho ni have to nayo ni ikintu kigaragaza ko ikintu ari ngombwa cyane. It's necessary thing. Hano bavuga ngo I have to work now, mfite gukora aka kanya. You have to go there now, ugomba kujya hariya aka kanya. Iyi ngiyi nicyo kimwe ijya kumera nka must, ijya kuba nka must. So rero iyi ngiyi ikoreshwa mu gihe turi kugaragaza ko ari inshingano z'umuntu gukora ikintu runaka. Okay, kadukomeze. So iro ryo turi gukoresha modals mu nteruro no nk'uko biba bimeze, tuba dufite subject, hagakurikiraho modal verb, hagakurikiraho na base verb. Ibi ngibi byo tubona ahangaha, she can cook delicious food, ashobora guteka ibiryo biryoshye. Tugizaho modal verb bitewe n'iyo ushaka gukoresha n'icyo ushaka kuvuga, ubundi tukaba twabaza. Ahangaha mu buryo bwo guhakana, harabwa mu buryo bwo kwemeza. Mu buryo bwo guhakana iba ari subject, tugateranyaho modal verb, tugateranyaho not, ubundi tugakurikizaho base verb bishatse guhakana. Kavuga ngo I cannot swim, I ought not to, urugero tugakurikizaho irayindi I will not, nuko nguko bigenda, ugahita ukurikizaho main verb. Ntiyashobora koga, he cannot swim. Twajya mu kubaza tubanza modal, hakurikiraho subject, hakurikiraho base verb. Can you drive? Could you help me? Will you come? Nuko bigenda, tubanza modal, tugakurikizaho subject, tugakurikizaho base verb iyo turi kuba twabaza. Must I come? Ngomba kuza. Should I come? Ngomba ese naza. Okay, aho ngaho nibwo buryo tubikoresha. Amategeko rero agenga izi modal verbs, dufitemo amategeko rusange, harimo ko modals zidafata to imbere ya main verb, nkuko twabonye navuga ngo she can to sing, oya, ahubwo keretse kuri za zindi twabonye z'umwihariko. Urugero uretse kuri ought ari exception, aho tuvuga ngo ought to tugashyiraho base verb. You ought to respect others, wagombye kubaha abakuru, ni ikintu ugombye gukora. Tukagira have to ikoreshwa muri necessity, ku kintu kiri ngombwa cyane, nayo niyo ifite iriya to. Igihe must ibigaragara nkaho iri bikomeye cyane, ivuga must ni ikintu kiri ngombwa cyane, mu gihe had to nayo ivuga ikintu kiri ngombwa ariko bitari strong ugereranyije na must.
aho ngaho rero urugero nkavuga ngo I have to study, ngomba kwiga ni ikintu ugomba gukora nyine, ariko ntabwo ari ibintu biri ngombwa cyane by'itegeko rikomeye yuko ugomba kubikora. I must not. Ikindi must not cyangwa mustn't itandukanye na don't have to. Don't have to biratandukanye. Don't have to. Must not ni prohibition, ntabwo ugomba kubikora, ntabwo ugomba gukora ibyo bintu habe na gatoya. Don't have to nugaragaza ko bitari ngombwa cyane, ntabwo biri necessary cyane kuba wabikora. Niyo mpamvu navuye ko must iri strong cyane ugereranyije na have to. Ikindi rero dufite past form zizazo arizo can, past yayo niyo could, tukagira will ifite past yayo ariyo would, tukagira shall ifite past yayo ariyo should, tukagira na must ifite past yayo ariyo had to. Nka obligation ikintu umuntu yagombaga gukora niyo past yayo had to. Iyo tugiye gushaka kuvuga ikintu agomba gukora mu gihe cyatambutse cy'itegeko tuvuga had to. She had to come, yagombaga kuza nk'itegeko. Modal verbs in everyday phrases, none uburyo zikoreshwa mu buzima bwacu bwa buri munsi harimo can I help you, nshobora kugufasha. You should drink more water, wagombye kunywa amazi menshi. It might snow tonight, hashobora kugwa urubura nijoro. We must hurry, tugomba kwihuta. Ahangaha nubwo buryo ushobora kuba yakoreshwa, rero du practicing turebe uburyo dushobora kuba twayikoresha. Ahangaha dufite kuzuzamwo ahangaha nshobora kuvuga ngo ugomba gukina gitari cyangwa nshobora gukina gitari. Ahangaha nshobora kuvuga ngo nshobora gukina gitari, nabo I can play the guitar, nshobora gukina gitari. None ahangaha tukagira ugomba kureba doctor, she should see a doctor, nk'inama nk'ikintu wamugiragamo nk'inama, yagomba kureba doctor. They might arrive late, bashobora kuhagera batinze. They might arrive late. You mustn't shout here, ntagomba gusakuza ahangaha, ntagomba gusakuza ahangaha. You mustn't shout here, ntagomba gusakuza hano. Noneho tugiye translating izi nteruro mu cyongereza, nshobora koga neza. I can swim well, ngo ugomba gukora ibi uyu munsi. You must do this today, ishobora kugwa imvura ejo. It might rain tomorrow, ishobora kugwa ejo. Wagombye gusoma inyandiko. You should read this writing, cyangwa se you ought to read this writing. Okay, make your own sentences, then write 3 sentences using can. Koresha interuro eshatu, ukoresha can, wandika interuro ebyiri ukoresha must, wandika interuro ibibazo bibiri ukoresha should. Nka summary dufite aha, ndagira ngo ukoreshe zino modal verbs zidufashe mu kuvuga ku bushobozi, possibility, inama cyangwa se inshingano, uruhushya. Ugomba kuzitoza umenya ko aricyo zidufasha. Ikindi ugomba kumenya nuko ziza mbere uriya main verb kandi zidahindura form. Ikindi ugomba kwiga nuko ugomba kwiga ibisobanuro byazo ukamenya nuko zigomba gukoresha. Must iba ari strong obligation, inshingano agomba gukora mu buryo buri strong, agomba nyine ni ngombwa kubikora. Should ibikoreshwa mu gihe turi gusa nk'abatanga advice. Rero ugomba gupracticinga zino modal verbs, ukagenda uzitoza wimagininga situation runaka waba urimo. Waba uri mu rugero kuvuga ngo icyo ushobora gukora uyu munsi, icyo ugomba kurangiza muri iki cyumweru, inama wagiha inshuti yawe, ukagenda wimagina uburyo wabikoresha. Shaka rero muri homework wandika interuro 10 uvanga modal verbs, none ukaza kuba wazishyira mu Kinyarwanda. Ubwo noneho nubikora ushobora kuba wazishyira muri group, ubundi tukareba uburyo bimeze, tukagukosora kugira ngo dukomeze n'ahandi ariko wabyumvise neza. So sawa rero dusubire muri video y'ubutaha. Yari teacher wanyu, ndabakunda cyane. Bye.